Uh, muri kongo ngewe ibyahondabirikirana haizeia ukwezi kurashize hari abantu bari babaturage batuye bbatuage muri kote za ndi general wa fderr hari nomero ziri kubahamagara tumazeiminsidushatse kubaza mtn ya uandak iinkuntbaikuboa omeo zabaturage cyane cyane abaturage bagiye muri kadaship ya bakabwira ngo duhurire hano hano ngo twumvise ko mukorana na mvn twuwa mudufashe muze duhure twe turi fdr ntabwo tubica hari ibintu natwe dushaka kubabwira izo nomero rero zingande ntushobora kumenya n'inzuri guhamagara abaturage ariko bari kwifashisha ko ari fdr bari kuvuga ngo turaba nduyu na nuyu nduyu na nuyu nkora kino muri fdr rwose ndagukeneye ariko ibi bintu ndi kuvuga twamaze kubitanga muri mvn twuwa izi nomero turi kuzikurikirana natwe wenda hari igihe byashoboka tukamenya umuntu uri inyuma yazo intabyo nkizi buriya nkunze gutekereza inyuma kera mu mateka y'abazungu n'abanyafurika bikarya mu mutwe uyu musaza perezida w'u rwanda uburyo ashoboje uyu munyamakuru ni byiza cyane ariko iyo ndeba uburyo abazungu babaza abasaza bo muri afurika akenshi mbibonamo agasuzuguro sinzi ukuntu muba mwabibonye mwebwe cyangwa uburyo mubyumva uburyo uyu musaza yari ari kubaza perezida paul kagame ni nk'aho yamwise mugenzi we rimwe ariwe nawe nkunze kubaza ese kari nta munyafurika ndabona yaba ari umunyafurika ukora mu binyamakuru bikomeye ntawe ndabona wagiye kubaza abaperezida b'abazungu sinzi mwe niba muri niyo bagerageje kwandikira abazungu wenda ngo hagire intervi bakorana barabanga barabasuzugura cyane ariko kashimira uyu musaza w'u rwanda uburyo rwose ashubije rero mugabo wa furanse tuwenti fowa akamusubizanya rwose n'imbaraga ndetse n'agasuzuguro kenshi nduriya munyamakuru ntabwo ntakazongera kuza kwicara imbere ya kagame ngo nongere mubaze ibibazo ukurikije uburyo yamusubije aba bazungu ni ishano uriya mugabo wabazaga nyakubahwa paul kagame biriya bibazo ntabwo byavuye mu mutwe we biba byavuye muri guverinoma akorera biba byavuye hari iwabo baba babimutumye ni ibibazo bagenda bakandika ibyo batekereza nk'ibihugu baba bakomotsemo leta zabo bakabibahereza ngo mugende mumbare uyu mu perezida ibibazo akaza uko biba bimeze niko abibaza niyo mpamvu iyo abajije nka perezida kagame nawe akamubwira ngo ntacyo asubiza njyeye isheke kuko nta kintu aba ashobora gusubiza ikintu baba bamutumye ni ukubaza gusa aba bagabo wenda reka mvuge Amerika kuko ariyo itegetsi isi izi uburyo imaze imyaka kuva mu bihumbi bibiri iza n'impunzi z'abanyekongo ibyo bita resecurementi tekereza ko muri amerika hamaze kugeraho ibihumbi bitari hasi ya mirongo itanu by'abanyekongo amerika irabizi ko ihoribazana iyo bahora bavuga ngo mu rwanda ngo hari impunzi z'abanyekongo cyangwa iki cyangwa iki cyangwa cyangwamventurango niabanyarwanda cyangwa se bcyangwa mane eh amerika n'ibihugu byose by'abazungu urope ubufaransa hehe hose bayobewe ko bahora batwara abanyekongo mu bihugu byabo babatwaye nk'impunzi ibi bintu byose barabizi ariko kubera kwirengagiza bitewe n'ibyo bakeneye hariya muri congo cyane cyane ibintu by'ubucuruzi bakomeza bagora uyu musaza urangiye wongere umujinya mwinshi n'ikirakari mbaye ndi nk'amakenga uyu munsi nkareba iyi interview kagame yakoze nahita ndara muri go ntabwo nakongera kurara hano ibu n'agana no muri rucuro kirazira ariryewe jumba uyoboye uru rugambi aho kugira ngo mbeho nk'imbwa agewe nabaho nk'intare nkabaho umunsi umwe wonyine narangiza nkipfira nta kuri go mbiri bintu njya nkomange kubivuga mbivuga kenshi niyo mpamagaye abasaza bari hariya i bunagana bari muri mventurwa ndabibabwira bakavuga ngo ndumusevire nti kibazo nkabyemera ariko noneho izi itabi zo bari kubaza uyu musaza w'u rwanda ntabwo yakongera kuzisubiza ntara kuri go kubera kureka iriya gome iri hariya ngewe uko bitekereza ni kwa kundi uba wibitseho igisasu kigiye kukwica kigica abana bawe ni ibintu biba biteye umujinya ni ibintu bitera umujinya cyane aramubaje ngo ese ngo u rwanda rwiteguye kurwana na kongo ese perezida wa kongo se wabivuze se wabyivugiye ko ashaka gukuraho ubuyobozi bw'u rwanda yakaba yamubaje iki kibazo ahubwo yakaba yagiye ikibazo kisegede kisegede niwe wabivuze mu ruhame ko ashaka gukuraho ubuyobozi bw'u rwanda kagame nta gihe n'umunsi n'umwe iyo ugeze avuga ngo ngingiye gukuraho uriya mugabo ubu yaba ariko araza akavi waba akaza kubaza ikibazo akakibaza umuntu utari we he asking a long question to a long person yakabaye agenda akabajya kubaza kisegiti kuko ari uje gukuraho ingoma bino bintu biraryana muto rero biraryana biryana mu mutwe bibiri na cumi na gatanu hari umugabo ngo ntiritari genero muri amerika nageze muri amerika ari mu bantu ntekereza abo n'ahuye nabo atangira kumbaza ubwoko bwanjye yambaza ibyo nahunze baraburabura noneho ndamunanira naho nari namaze kumenya gahunda zafite n'umunyapolitike nari kumwe n'umuryango wanjye hariho n'abapfurero nk'abangahe n'imiryango y'ababembe nk'itatu ababembe bakavuga ko bahunze abatutsi noneho mbibonye nta mbwirwaruhame ibintu uri kwandika n'ibyigye ko iyo duhunga tuzi iwanyu muri amerika ko dukora interaviyu zitari hasi y'igihumbi cyangwa miliyoni wajya ukareba muri sisiteme ibintu banditsemo navuze kuki ushaka ko bimvugisha hano muri izi kamera mufite hano ndigendera ntabwo namuvugishije ariko mu kwezi kumwe nyuma y'uko izo interaviyo dushatse kuzikoranye nka byanga naje kumenya ko yagiye muri kongo ubungubu kuva bibiri na cumi na gatandatu ari gukora muri kongo muri ambasade namwandike inshuro nyinshi turavugana noneho hashyize nk'amezi atatu ngo yarandeze kuri fesibuke bahita banyweraho aya konti yanjye barayiburoka bayikuraho amhereza umugore we niwe twavuganaga nakinguye indi nayo barayiregivaho urumva ibintu bari gukora hariya ni ibintu bikomeye cyane kuko icyo namubwiraga namubwiraga ngo mvuka muri congo mwazavuye icyinshi asa mukagenda muri Noro Kivu no muri side mukareba uburyo abaturage babayeho icyinshi asa mwicayeho mukora iyi kintu ikoramubwira ngo ntabwo namwingiraga uwo mugabo ntekereza ko ariyo mpamvu wenda yashobora kuba yarabwiye facebook ba nyirazo iwabo baramburuka barazifunga facebook uzangiza izo pege ntibifite barazifunga ariko naramubazaga ashinzwe ibijyanye ngira ngo ashinzwe finances kandi ni retired General ni umusirikare w’umunyamerika ukomeye so urumva rero ibintu hariya bariya batipe hariya gukora muri congo bashaka ubucuruzi where the people from south kivu south kivu dayi dayi don't care anytingi dayi wanti isi jasi mani daya daya for economic reasons anyonehingi bihari don't care ni ukuvuga ngo rero bo muri Kivu muri side nubwo twapfa tugashira twese tugashyiraho bapfa kuba bafite kontra ituma bacukura amabuye y'agaciro niyo International Community mujya mwumva umugabo yanteye umujinya na n'uyu munsi iyo numvise ngo yaje muri State kuko aho yagiriye yo kuva bibiri na cumi na gatandatu agarutse muri amerika rimwe n'abana be bose barabatwaye bari muri iriya shuri hari ishuri riri ikinshasa ryigwamo n'abazungu bonyine nta munyafurika wigamo ni abazungu iryo shuri niryo abana be bigiramo bose uko ari batandatu nibwo uba wamenya ari mbonye umunyamerika ubyara abana benshi bose baragiye bamaze nk'imyaka kuva icyo gihe na n'uyu munsi nkibaza se bashaka kugira ngo tuzi iwabo nk'impunzi bajye iwacu nk'abashoramari bajye kuhatura so umuntu wo muri kivu wese uri hano rwose mugira umujinya mwiza ariko nanone iyi sipesi niba izumvwa n'abasaza ba emuventuruwa badufashe bakuremo kariya kajya ingo nigomba rwose ntacyo kamaze hariya ziriya mbunda zishinzwe hariya nizo kurasa abana ba emuventuruwa nubwo hapfungwa na umwe wa emuventuruwa mbibara nk'aho ari nk'abana igihumbi buriya umusirikare umwe w'abamuventuruye apfuye mbibara nk'aho ari abana igihumbi baba bapfuye buriya mujyi waguma utaravamo kisege ni nta kintu utazavuga dusubiye inyuma mu gihe cya elise de goma mu gihe cya senide pe uriya mujyi iyo uvuyemo abanyacyinshasa barabyina barasara babura iyo berekera kuko goma n'iyibitse uyu mwanda wose wa intanashono komyunite goma n'iyibitse ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro ubwemewe n'ubutemewe goma n'iyibitse buri gasasiro yose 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 goma n'iyibitse goma itaravamo nubwo macyenga yamara imyaka icumi bunagana ntacyo kenshi asizavuga ko ntacyo biba byitwaye buriya goma iyo umaze kuyifata kuzamuka agera kasese ni ibintu byoroshye kuzamuka agera kasindi ni ibintu byoroshye kuzamuka ukazamuka iriya muri hotiweri ni ibintu byoroshye goma ni n'uwo mubyeyi ucunze kisekedi kuba ataravugana na emu ventura kumara gufata goma kugera i bukavu ntabwo byatwara iminsi ibiri bukavu nta kintu kiriyo rwose njyewe yo mbonye umuntu uwo ari we wese wa emuventuwa ashobora kuba yapfa ari umwe birahanirya bindi byo mu mutwe imana izamfashe makenga ajya yumva iyi intabyo Kagame aba yakoze ayumva agira umushinya mwinshi nk'uwo dufite twebwe tumaze imyaka mirongo itatu turi impunzi munsi motore nagira ngo nkubwire ngo muri congo ngewe ibyaho ndabikurikirana hashize ngira ngo ukwezi kurashize hari abantu bari guhamagara abakongomani b'abaturage batuye hariya muri kote za emuventuwa

ntushobora kumenya nindi uri guhamagara abaturage ariko bari kwifashisha ko ari fda bari kuvuga ngo turaba nduyu na nuyu nduyu na nuyu nkora kino muri fda rwose ndagukeneye ariko ibi bintu ndi kuvuga twamaze gutanga muri mvn twa izi nomero turi kuzikurikirana natwe wenda hari igihe byashoboka tukamenya umuntu uri inyuma yazo ubungubu noneho muri konti za mvn turahatangiye gupfa abaturage sinzi nk'uko turari niba ugiriye ibintu umaze iminsi nipositinga muri iki gihe n'ejo twashyinguye undi ndi bamurashe ni umunyabunagana bamurasiye hari i ejo bashinguye i so hari abantu bari kuza sinzi ahantu bari guturuka bakaza nijoro bakica abantu bakongera bakagenda ibi byose ni ukubera uriya mujyi uriya mwanda uri hariya kuri goma bari guturuka kuri goma bakazamuka bagaca ahantu bita kinyandongi bakazunguruka bagaca muri gasese bakajya muri uganda bakinjirira i bunagana nyirizina bakagenda nk'abasivire bagera bakica abantu ibi bintu byose n'umubyeyi turwatwe turayibwira ku ruhande rwose idufashe pe idufashe bafashe n'uyu musaza nyakubahwa paul kagame bamuruhure bakuremo goma bakuremo n'urukivu bakuremo n'ikivu uyu musaza w'u rwanda aruhuke ibibazo byacu by'abanyekongo abyikoreye cyane kuruta twebwe sinzi impamvu makenga rwose nadufashe turamusabye urakoze mpoto w'irengero hamwe rero ugatuma abantu bataha nakongora undi nzira ko impunzi z'abakongomani bavuga ikinyarwanda bahunze isaha igiye kugera nabo batahe bataye iwabo nawe rero jomba humura uzataha nta mvura idahita urakoze cyane rero mucyo ushobora kutubwira iki karibu kanongeraho gatoya mucyo atarazi moto rero sinzi niba warabaye mu nkambi iyo ari yo yose ntekereza ko utigeze ubamo kandi utazigerwa mu nkambi ni habi inkambi zose zigira ama amayoranayizashoni akoramo ugiye nka uganda ukajya mu nkambi ya nyakivara ukajya rwa ukajya cyaka cyangwa ari ahantu ukajya nashungereza hamwe nkotanyi zabaye icyenda na itanu n'icyenda hose narahazungurutse ubaze amafaranga bakoresha hariya ashobora kuzana umutekano muri congo yose harimo imishinga myinshi ku buryo buri mushinga ntabwo uri hasi y'amadorari y'amadorari hafi miliyoni ijana ayo mafaranga yose iyo wicaranye na bariya abantu bakora muri iyi ukababaza ayo mafaranga yose mutakaza muri izi nkambi turimo muyafashe mu ka injegitinga hariya muri congo muri kano ka isite ya congo ntabwo amahoro yahita aza mu munsi umwe barakureba rwose ukabona ko bari gukura mu bwonko bakaguseka ubireba iki ni ikintu ni sikamu iyi ni bizinesi y'abanyapolitike bari sefu abanyapolitike bikunda cyane bazanye byo kugenda bakagukura iwanyu bakakwereka ko ari habi babanje kugukubita no kugutoteza no kukwica bakagutwara ahandi hantu bakakwereka ko bashobora kugucungira umutekano bakaguhereza ibyo kurya noneho iwa nyu burundu bagasubira iwanyu wowe wavuye bakajya kureba ibintu biri munsi y'ubutaka ni ibi bintu abazungu bakora rero gufata umunyafurika ngo bamutware ku ngufu there will never be no physical slave trade no more it's just i think it's diplomatic nta slave trade zongera kubaho byaba indi badufungaga bakatuzirika imigozi tukagenda tutabishaka bazagerageza uburyo bwose bushoboka bagenda iwacu bahateza akaduruvayo n'akavuyo bakoresha biriya bigega ngo ni abaperezida bamwe na bamwe nkuriya aba perezida bo muri congo kabira mutoya kabira mukuru na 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 mobutu n'uyu kiseke duriho babakoresha barakubakoresha banke bamwe mu baturage babo nkuko banga baturutse bo muri congo bahunge noneho basubire iwacu bajye kuhacukura nibyo bintu biri gukorwa so ushobora kwibaza ntigute mu nkambi abazungu bayinjekitingamo amafaranga arutabije y'igihugu runaka bakemera bagacunga impunzi bakazihereza ibidakije nibidakenesheje ariko zigahera mu nkambi kandi bazizi wamanamo imyaka mirongo itatu cyangwa makumyabiri utangiye kwibagirwa iwanyu bakakubwira ngo ese tuguhereza igihugu cya gatatu wabyemera bakagutwara iwabo iwabo iyo ugezeyo bakurahiza ibintu bitabaho urarahira umuzajya umuzajya umubaza abanyekongo cyangwa abanyafurika bamaze gufata ubwanwa igihugu bw'abazungu muri amerika no muri canada barakurahiza ese amerika niterwa uzayifasha ukibaza ndarahirira amerika iwacu ntararahe ntararahiye ko nzajya kurwana kuburenganzira bwanyu mwangu iyo umaze kuvuga ngo yego iyo amerika itewe ni wowe babanza baraza bakagushopinga ukajya ku ntambara dufite abana benshi b'abanyekongo bo muri kivu bari muri usb bari mu gisirikare babatwara uko bashaka hari abana benshi bari gucunga umupaka wa mexico na amerika hariya muri benshi cyane muri texas iyo mpuye nabo ndababwira muri gucunga umupaka w'abazungu iwanyu turi gupfa twagiye twamanutse so ni ibintu ni ibintu bitera umujinya motore ni ibintu bitera umujinya ku buryo iyo ugiye kubireba noneho nkinjira mu baperezida tugira muri afurika buriya ngewe imana imana imbabare ngiye nkunda no kuvuga ko muri afurika tugira abaperezida babiri bonyine nibo basigayeyo nibo basigayeyo babiri ni Museveni na kagame ni babiri bonyine nta bandi mbona muri afurika kera nashyiragaho na gadafi ubu yaragiye ariko mu ba perezida dusigaranye bashobora guhangayira ijisho ry'umuzungu bakarisubiza batareba hirya ni abagabo babiri ni umuperezida w'u rwanda na perezida wa uganda usibye wa uganda we mwizera nka mirongo itanu mirongo irindwi ku ijana ko hari ibintu akina nawe ntemera ariko ahandi uyu musaza w'u rwanda imana imuhereza imyaka myinshi yo kubaho akomeza dutinyure tugiye gutinyuka na amakenga twumvire kubera ko rimwe na rimwe iyo urwanira abantu wumva ibintu basaba iyo utabyumvishe urumva nawe ushaka kubavuna imana izamufashe na twumvire yumva ibintu dusaba ubundi ni ukubaho nk'ibyiyahuze iyo umaze kubona ko nta kintu usigaje inyuma n'imbere hasigara kwiyahura imbere nta guhugisubiye inyuma kandi iyo wamaze kwiyahura ukaba dutaminedi nta ntambara ntambaranimwe ishobora kugutsinda nahoze nkurikirana protesite zabaye muri kenya kuriya urubyiruko rwo muri kenya rwari ruri gu abapolisi ba kenya niko tugomba gufesinga Leta ya Kinshasa tukayifesinga gutya ikarasaba abiri ugafata ka gapolisi ko muri ka efandise na ka gaseke ka efandise ugasatura ipantaro zako n'ubundi ntabwo ziba zikomeye ziba zarashaje hagapfa umwe hagakomeza batatu hagapfa batatu hagakomeza batanu ni uko tugomba kubaho ubugewe rero njyewe buriya nkorana n'abaturage bo muri congo nta muturage wo muri congo ntavugana nawe yaba ari umubembe yaba ari umundande iyo mbonye no nomero ndabavugisha nkumva babi ntabeze abatipe bose bategereje ko imvente imeneka iguma ikarenga iguma ikagira ibukabe noneho bariya bafite imitekerereze y'abitakwira bose bazashaka aho banyura bazahabura niko kazi nkora motore njyewe nkorana n'abaturage ndi muturage ariko bitambuje ko amenya ibya politike bitambuje ko namenya ibya gisirikare bitambuje ko namenya uyu mwanda wose uri kunyuranyura muri afurika ariko nkorana n'abaturage ijana kurinda imana idufashe rwose emuventuru itwumve itwumve bibiri na cumi na kabiri na cumi na gatatu uko byagenze kugira ngo emuventuru bayinyure inyuma itume igenda ive hariya twarabibonye ariko ubu ngubu ibintu byarahindutse ibintu byarahindutse abanyekongo bari mu rwanda abanyekongo bari hirya no hino mu nkambi bategereje ko M23 ifati igoma nkuko byagenze mu gihe cyashize ubundi ntago muzamenya aho baturuse bata bataha ntaibwo mvet izabacyura bazizana nibyo nibyo bategereje uko nta buryo umunyejomba yataha umunyamasisi akiri mu nkambi masisi ntago wahataha utanyuze kuri goma ntago byavamo ntushobora kugkarehe udaciye kuri goma ucibunagana ni umuhanda munini cyane badukuriramogoma ubundi tumanuke mucyo bro Urakoze cyane ndakomeza ntereyere aho ngaho nta narimwe hazaba amahoro mu gihe akiri impunzi kandi zihungira mu bihugu bituranye kandi z'ubwo ni ikibazo gikomeye cyane ari bintu perezida kagame yavuze hariya ati twarwanya uburenganzira bwacu so umuntu ubu kutubwira ati ko kudutera ubwoba tuba twarwana se cyangwa se aturwanya dupfa kuba dufite icyo turwanira ubwo burenganzira bwacu tuzarwara moto hari ikintu kimwe gikomeye cyane abantu batajya babona aho imbaraga z'u rwanda ziherereye cyangwa se imbaraga za emutiyeni ntabwo ushobora kurwanya umuntu urwara uburenganzira bwe ngo wibaze yuko uri kurwana ijasi kode urabibona iyo ugiye kurwanya umuntu urwara uburenganzira bwe uburyo bumwe bwo kumurwanya ni uku bumuha ni ubwo buryo ushobora kurwana nawe ukamuha uburenganzira bwe ubundi ukaburwanya intambara uzatiye ntabwo inkotanyi zaba zararwaye zirwangiye uburenganzira bwabo ngo nizigere mu gihugu zibuze abandi bantu uburenganzira bwabo mu bintu byose domine na telekomu bavuga iyo bari kuvuga kompfiti yariya bavuga fdl nta rimwe u rwanda rwigeze rwima abiyita fdl kubera yuko iyo begera bihindura isura ku byo uzasanga fdl noneho itakiriye nabo banyarwanda noneho i kigali leta nyiri iya sekiriye nta ndarengwa iyo ugiye babura uburenganzira bwawe babaye mu buryo bumwe bugaragarira isi yose kandi n'umunyarwanda wese yicaye yabwumva shyira intwaro hasi utahe ntibare ibyo yakoze ucyuma butabera ubutabera buhabwe burya ubutabera ntabwo buhabwa gusa uwo wagiriye nabi nawe wagize nabi urabuhabwa nurangiza ube rentegre ube umunyarwanda nk'abandi iyo ni inzira iri kiriya nta muntu n'umwe wakwicara ngo ayikontesiteze na iyo umuntu akweretse siperi ingana gutyo akayikwereka muri diporomasi akayikwereka mu gisirikare akayikwereka muri deveropumo ubundi wakwicara imbere ye ukamubaza icyo kibazo nkuriya munyamakuru yabazaga igihe kibazo ntabwo ashobora kubaza ikibazo nyate kuko niba ashaka kubaza ikibazo nyate yari akwiye kujya muri emuventura akabaha interiviyo ni gute mubona ku binyamakuru byose bigiye bitera bigezweho bidashobora kujya i ngo bihe interiviyo makeka kubera yuko intambara bari kurwana intambara nyayo international community